Mama Asifiwe umuceri awumenya hasi. Ubu ngubu amaze kuba yabwira Ashirafu ko James ari we wari waramushimuse, ariko ngira ngo mwabibonye neza kugira ngo mama Asifiwe abashe kuba yavugana na Ashirafu ko byamanje kuba byagorana ubwo Ashirafu yagiraga ngo ni umuzimu wa mama Asifiwe, kuko ubu ngubu bose bari bazi ko mama Asifiwe yapfuye, ariko ngira ngo murabona ko Ashirafu amaze kubona ko mama Asifiwe akiri muzima, ndetse bahoberanye bagera mu modoka baraganira. Nibwo mama Asifiwe ahise abwira Ashirafu ko James ari we wari waramushimuse, ndetse akaba yaramumaranye kiriya gihe cyose, akamubwira ati inshuti yawe mwirirwana mugendana niyo yari yaranshimuse. Ese ibi bintu muratekereza biribuze kuba byaherera hehe? Muratekereza biribuze kuba byagenda bite, ko tubona ko noneho ibya James bibashije kuba byamenyekana? Ese ubu ngubu ko yazaga hariya kwa Ashirafu akiyoberanya, ese Ashirafu namenya ko nanone mushiki we ari kwirirwa ashaka ari James umufite, muratekereza biribuze kuba byaherera hehe guys? Reka ngusabe niba ugeze hano ari ubwa mbere ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugeraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Igeno series. Ngewe urimo kubagezaho iki kiganiro banyita Jimmy, ndabasaba rero kugira ngo mukomeze mubane natwe dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu Igeno series, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Ese ko tubona ko James ibyo bigiye kuba byajya hanze, naza kumenyekana bakabasha kuba bamenya ko ari we washimuse Harima, biraza kuba byagenda bite? Ariko ngira ngo murabona ko bitari buze kuba byatinda kuba yamenyekana ko yashimuse Harima, kuko ubu ngubu byamaze kugaragara ko ari umushimuse kandi yari afite n'imbunda. Murabyumviye neza ubwo mama Ashirafu yabivugaga arimo kubibwira Ashirafu, mama Asifiwe yari arimo kubibwira Ashirafu, arimo kumubwira ati uriya musore ngo ni James yari afite n'imbunda ariko yintunga. Ese biraza kuba bizagenda bite? Ese ubundi ko twabonye ko uriya Kazungu ndetse na Asifiwe bari bagiye gutabara Harima, ariko mu gihe bari bagiye gusohoka tukaba tubonye ko uriya musore ngo ni James ahise abitambika akavuga ati murakaza neza mboga zizanye. Ese muratekereza bari buze kuba bamucika bigenze bite? Aha hantu bari buze kuba bahacika cyangwa nabo agiye kuba yabakingirana muri kiriya cyomba? Ese bizaba byagenda bite guys? Reka mbashimire mwebwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, nkwibutse niba utari wakanda subscribe kugira ngo uyikande ndetse ufungure inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe, dukomeze kugenda twiganirira kuri filime yacu Igeno series, ibintu birushaho kuba byagenda neza. Reka mbabwire ngo ciao ciao, naho utaha, ndabakunda cyane.